Mwenye kubaha ikaze kindi kiganiro cha Technicon TV. Tugarutse hano ku kibuga uyu munsi sanze flag cap henga ikinguye. Ubwo ngiye kubakurikiranira ibirimo kubakorerwa. Kome bona turimo demanda jana ngana kuri rya shuri rindi ryishye ndege nkuko nababwiye mu kiganiro gishize munsi. Tugiye kuza hano kuri iri shuri rya Four Aviators Flight Training Center. Ni ishuri ryigisha nyine abantu byo gutwara indege. Ntabwo nibo kubamamariza, ni ukugira ngo gusa ntange information kubifuza kuza kwiga ibyerekeranye n'indege. Abona rero ahageze. Ngiyi information zose ziri shuri zikenewe, fata zira nimero noneho ukabandikira kuri email zabo, ukababaza icyo ukeneye noneho bakagufasha bakakubwira ibikenewe. Murareba hasi hariya hari approval Civil Aviation Authority 0410 Civil Aviation Authority / N1287D. Izo ni za approval zose bakoreraho. So ngiri ishuri reception yabo ni aha, umuntu yabagana bakagufasha. Ishuri rero imbere ya henga, kuko iyi henga ni iyabo bayifatanyije n'indege zihagije. Mari indege ihagaze hano kuri apron kubera ko ni indege zoroshye umuyaga ushobora kuziterura. Ikintu bakora ni iki, murabona ko bafite iyi cable iri hano. Iyi cable niyo bazi securing aho, urabona ko ziziritse cable iragenda ikarangira ikagera hariya munsi, noneho bagashyiraho imigozi bakazirika kuri attaching point. Byanakenerwa bakaba bashyiraho n'intuza na ballast weight cyangwa se bashobora gukoresha concrete cyangwa bagakoresha ibindi bintu byose byaba amajerekani ushyizemo amazi ugashyiraho umugozi. Ubwo ni uburyo nyine bifashisha kugira ngo babashe gusekuringa indege. Urabona ko hari umugozi uvuye kuri cable ugafata kuri attaching point hano ku ibaba. Indege rero ni Cessna 175 ijana na 145. Ni iy'ishuri, registration yayo murayireba hariya, iyi niyo bigiraho 175 Cessna. Ushobora nyine kubegera mukababaza uko mushobora kwiga. Zabo nazibafatiye, noneho kugira ngo muze muzabibarisha. Imbere harimo intebe ebyiri uko mubireba zimbegereze, hariya kontrol uko zimezemo imbere n'inyuma, hashobora kujyamo abapasaje hanyuma tukazamo hano inyuma. Fuel bayinywera hariya, hari imifuniko y'imituku, izindi zira ni za antene zisanzwe z'amaradiyo. Icyo bakora ni iki rero, kugira ngo za control zitangirika bashyiraho izi za safety bagafunga, kugira ngo umuyaga udakomeza kuzikubita zikaba zakwangirika. Izindi ndege ni eshatu ziri hariya haruguru, hari piper hariya mu bumoso bwanjye, hari akadege kari mu nguni gatoya, ni piper Tomahawk niko yitwa. Bayigiraho iyi nayo ya kabiri tureba nyine ni ya sisiteme yababwiye yuko kubera ko ari indege ntoya nta kundi kuntu ushobora kuzi securinga hasi igihe zitaguruka
So ugomba kuzizirika ubundi ugakira attachment ku mababa kugira ngo nyine umuyaga utazitwara. Uretse urabona nahangaha bashyizeho ibiro ku mupanga imbere. Ibi ni ubwa mbere nabibona, ariko ni ukugira ngo nyine idasunduka igakubita kabuno hasi n'iki byose. Kubera ko umuyaga hano ni mwinshi, hari gas wind, noneho rero bakarenzaho na hariya nyine ku mababa bakazirika kuri attachment, hanyuma bagasecuringa hano hasi. Urabona bashyiraho shako, hanyuma bakazirika ahangaha bibaba mbegereze kuri attaching point kugira ngo indege umuyaga utayijyana, kuko ziba zoroshye. Noneho biba ngombwa rero ko bayizirika hasi kugira ngo umuyaga nyine utayiteruka. Iyi ngiyi nayo ni kimwe, ni 175 exactly, ariko ifite izi za coverings zitwikiriye amapine exactly, nkuko nyine za controls bazifunga kugira ngo nyine itagenda umuyaga ukayishigura. So nayo ni Cessna hariya hejuru murabona iriya mifuniko ibiri y'umutuku niho bashyiramo fuel. Rero indi ikurikiraho ni iyi ngiyi, urabona itandukanye ku murizo w'inyuma hariya, urabona ifite ibice bibiri, garaje zayo ni ebyiri. Hanyuma nayo ni indege y'ishuri bigiraho. Bashyiraho kanapi kuko ifite za perspex by'ibirahure, ni bya plastike kuko bitinze hanze birangirika. So yeah, nuko bimeze, ifite imipanga itatu amababa. Iyi ni landing gear nose landing gear imbere, aho nuko imeze umupanga wayo. Hanyuma hariya handitse afgas niho bashyiriramo fuel yayo. Strat ahangaha niho bashyiraho fuel na hariya fuel actually ijya mu mababa. Nguko rero uko bimeze, bakoze kuba mwadukurikiranye. Abasaba ko muduha like, mukaduha comment kandi mugakora na subscribe kugira ngo dukomeze tubategurire ibiganiro byiza. Izi nizo za controle z'inyuma za vetaze, hanyuma hariya iriya ni kariya kantu kameze nk'intuza nk'ikiyiko ni step niyo buriraho bajya ku ibaba, noneho bakawokinga bakajya muri kabine mo imbere. Rero numva ari ibyo navuga uyu munsi. Nashimishije cyane kuko nabashije kubagezaho ibiganiro binyuranye nabateguriye, byinshi tuganiriye. Birashimishije cyane. Ubwo abashaka nyine kwiga ibyerekeranye n'ubupilote nababwira iki? Muziyambaza aya mashuri abiri. Ubundi rero ndabashimiye, mudusigire comment niba mwumva hari icyo dukeneye kubasobanurira kurushaho. Ubundi rero mugire umunsi mwiza.